kubaha ikaze muri iki kiganiro tubabwira yuko uyu munsi uri bugaruke ku muhungu wa Perezida wa Repubulika Paul Kagame w'u Rwanda. Muhungu we Ian Kagame rangije guhabwa ipeti rya Suriyotona. Eri ni ipeti rihabwa umusirikare yarabikoreye muhungu wa nyakubahwa Perezida Paul Kagame hawe ipeti mu gihe mu mezi make ashize umuhungu Yoweri Kaguta Museveni w'u Bugande yamwifurizaga kusagira amahoro n'umugisha ko yarari ku masomo atoroshye cyane mu Bwongereza. Ubu ngubu kuri uyu munsi akaba yahawe ipeti rya Suriyotona. Ibintu bikomeye cyane kubonera ipeti kuko Ian Kagame arimo aritwara neza ku rwego ruri hejuru n'undi wese ashoboye kubona. Umuhungu wa Perezida Kagame Ian Kagame ari mu bahungu barangirije ishuri rya gisirikare, ishuri ryo cy'ubwami bwo Bwongereza bita Royal Military Academy, ishuri rikomeye cyane muri iki gihugu Bwongereza, ishuri ryigisha abantu batari bake bihugu bigiye bitandukanye ku isi, kuko ry'umuhungu wa Perezida Museveni wa Uganda nawe yasorejemo. Umuhungu wa Perezida wahawe ipeti rya Suriyotona umuhango wo guha abasirikare amapeti wabereye Sandhurst aho ngaho ni mu Bwongereza. Ibyo ngibyo byabaye mu gitondo cyo kwa gatanu tariki ya 12/2/2022. Sibye Ian Kagame n'abandi banyarwanda babiri bambitswe ipeti bose rya Suriyotona paka udahemuka Nsengiyumva Davide. Abo ngabo nibo wa gatanu bambitswe ipeti rya Suriyotona. Ariko ni ibintu bitari byoroshye na gato muri ibyo birori, ko bivugwa yuko ipeti rya Suriyotona kuribona wararikoreye koko. Barangije amasomo barimo 2008 mu Bwongereza n'abandi 41 mu mahanga baturutse mu bihugu 26. Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame bari bitabiriye ibirori umuhungu wabo Ian Kagame yari yaherewe ipeti. Ni ibirori byari byiza cyane, byari ibyishimo, umunezero kubw'umuhungu wabo ndetse n'abandi banyarwanda babiri bahawe ipeti rya Suriyotona. Akiriwe mu cyubahiro kigenerwa umukuru w'igihugu ndetse hanaririmbwa indirimbo yubahiriza igihugu cy'u Rwanda, Ian Kagame wahawe ipeti rya Suriyotona mu gihe mwaka wa 2019 ubwo yari yashoza amasomo y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza agahabwa masters mu bukungu yakuye muri kaminuza ya Williams College aho ngaho ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ian Kagame wize neza cyane mu kwiga neza cyane akaba yahawe ipeti rya Suriyotona ari kumwe n'abandi basirikare babiri nabo bahawe ipeti rya Suriyotona. Ibyo ngibyo ni mu gihe kandi ku rundi ruhande umuhungu wa Perezida Museveni yerutse kwandikira ibaruwa umuhungu wa Perezida Kagame Ian Kagame yifuriza kuzitwara neza kandi akiga neza ibintu bikazamugirira akamaro. Ibyo ngibyo biri mu bintu byashimishije umuhungu wa Perezida Museveni. Kuba Ian Kagame nawe agiye gusoza amashuri ya gisirikare mu Bwongereza bivugwa yuko umuhungu wa Perezida Museveni we yari yashoje mbere y'umuhungu Perezida Kagame Ian Kagame, ariko nawe yaburaga igihe gito ngo asoze. Icyo ni ikintu cyiza kuba umuhungu Perezida Museveni agira umutima wo kwifuriza Ian Kagame amahirwe n'umugisha mu ishuri rya gisirikare aho yari ari. Ni ibintu bitaba byoroshye uko kwiga no kwiga kuvuga ngo abanyarwanda batatu nibo bashoje muri iri shuri ry'Ubwongereza bahawe bose ipeti rya Suriyotona. Ni ibintu by'agaciro ku gihugu cy'u Rwanda kubw'abana babo barimo bariga bikomeye, kandi kwiga uvuga yuko ari isoko y'ubuzima. Kandi koko ibyo byo nibyo, kwiga biri mu kintu cya mbere kigezweho ku isi ndetse ni muri Repubulika y'u Rwanda. Ubu ni ukuvuga ngo Ian Kagame ari mu basirikare barangije kwiga muri iri shuri ry'Ubwongereza byigisha amasomo ya gisirikare, akaba afite ubungubu kugeza ubu ipeti rya Suriyotona. Ipeti rya Suriyotona ni ipeti ritoroshye na gato mu gisirikare
kuko umuntu uribona wese aba yararikoriye. Mu gihe kandi imihango yo kwambika abasirikare bari bashoje bivugwa yuko ari imihango yabaye myiza cyane kuko yitabiriwe n'abakuru b'ibihugu bagiye batandukanye bamwe ari bafitemo abana babo. Cyari umunezero n'ibyishimo kuba Yani Kagame ndetse n'abandi banyarwanda babiri bashoje kosi rya gisirikare cyangwa se amasomo ya gisirikare muri kaminuza ikomeye y'Ubwongereza igisha ibijyanye na gisirikare kandi ni n'agaciro gakomeye kuri iki gihugu cy'u Rwanda kuba byibuza ifite abana bigaga muri ishuri ry'Ubwongereza kuko ni ishuri rikomeye cyane ryigisha ibijyanye na gisirikare ku isi ni mu mashuri akomeye mu bijyanye no kwigisha ibya gisirikare. Ni mu gihe kandi ku rundi ruhande iri shuri rimaze kurangirizwamo n'umwana wa Perezida Museveni aho ngaho ni mu gihugu cy'u Bugande nawe wavuze yuko iri shuri ryigisha ibijyanye n'amasomo ya gisirikare ryigisha neza cyane kandi yanifurije Yani Kagame kuziga neza kandi byaziziga byose bikazagirira akamaro igihugu n'abaturarwanda muri rusange. Ni mu gihe kandi umuhungu Perezida Museveni we yashoje yari amaze iminsi ashoje yashoje mbere y'umuhungu Perezida Kagame Yani Kagame umuhango utaye woroshye igihe cyo gusoza cy'umuhungu wa Museveni kuko naho bivuga yuko byari ibirori. Ni mu gihe kandi ku rundi ruhande iryo shuri ry'Ubwongereza ritumwihe rukomeye mu kwigisha ibijyanye n'amasomo ya gisirikare kuko bwije n'uko bukeye ibihembwe bigiye bitandukanye birangirizamo abantu batari bake kandi abantu bose barangirijemo baraza bakagira akamaro bakagaragaza neza ibintu yize yuko bizagirira akamaro igihugu muri rusange ndetse n'isi yose. Ni ishuri rikomeye hariya mu gihugu cy'Ubwongereza izwiho kwigisha amasomo ya gisirikare kandi umuntu wese wahize ibintu bye biba biri kiriya kuko ni ishuri rikomeye ku isi. Ariko ibyo byose ibendera ry'u Rwanda ryazamuwe mu guha agaciro igihugu cy'u Rwanda kuko ni iby'agaciro kuba Yani Kagame ndetse n'abandi banyarwanda babiri barangije ku ipeti rya siriyotona bakaba barihawe kandi bayihawe ikigo gikomeye mu kwigisha ibijyanye na gisirikare mu Bwongereza. Ni ikigo kizwi gifite ubuhangange ubwo gifite abahanga mu bijyanye no kwigisha kurangiza akarasisi kabaye ko kari keza cyane kuko kakozwe n'abarangirije muri iryo shuri. Ishuri rifite umwihariko ukomeye kuko rangirizamo abasirikare bagiye batandukanye kandi mu byiciro bigiye bitandukanye bose kandi niko bagirira ihugu bigiye bitandukanye akamaro.